Muraho neza. Muri iki gihe cy'iminsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, usanga abantu bahugiye cyane mu gukora amafoto meza nk'aya ngaya ajyanye n'iyo minsi mikuru kugira ngo azababere urwibutso rw'ahazaza. Hakaba hari nawe ushaka gukora ayo mafoto ariko udafite ubushobozi bwo kujya kuyakora muri studio cyangwa se nta n'umwanya ufite wo kujya kuyakora. Rero kubera izo mpamvu, ino video ni iyawe. Nje kukwereka uburyo ushobora gukora ayo mafoto kuri telefoni yawe bitagusabye kujya muri studio, bitagusabye amafaranga no gutakaza igihe cyawe, ahubwo ugakoresha telefoni yawe na internet yawe. Icyo bigusaba ni ukureba ino video kuva itangiye kugera irangiye, kuko niwihutisha urahomba. Kandi ibi bintu byose bikora neza iyo wabyumvishe. Nimba aribwo bwa mbere ukigera hano ngaha, nguhaye ikaze. Reka tubane muri ino video nkwereke uko uburyo tujya kubikora step by step, akantu ku kandi, bitakugoye. Ngaho ufata telefone yawe dutangire. Uraza ufate telefone yawe ujye muri browser iyo ari yo yose ukoresha, yaba Chrome cyangwa se Opera. Hanyuma twebwe reka dukoreshe Chrome, hanyuma uze kuri Chrome wandikemo Gemini AI. Ibi turi gukora ni ku bantu bari bujye kuri Play Store bakabura app ya Gemini ikora amafoto. Hanyuma nk'aho twari turi kumwe ubwashize muri video yabanje, twarebye uburyo dushobora kuyikoresha muri Chrome. Hanyuma nugera muri Chrome wandikemo ijambo Gemini AI cyangwa se Gemini AI, hanyuma uyikandeho iti kugeza aha ngaha. Ikintu cya mbere, nugera hano ngaha kuri no Gemini, urahita ukanda kuri kariya kantu ka create image. Iriya ni feature ya Nano Banana igufasha gukora amafoto meza kandi akeye, kandi igufasha gukora amafoto menshi icyarimwe. Hanyuma rero urahita ugakandaho, uhita ureba hariya hasi hari akamenyetso ko guteranya, ugakandeho, hanyuma bakugeze mu mafoto yawe. Hano urasabwa ku uploadinga agafoto kawe ka pasiporo kagaragara mu maso, niyo yaba ari indi ariko igaragara mu maso nibyo byiza, kugira ngo ino AI ize kudukora amafoto itibeshye cyangwa se ngo isura ihinduke. Hanyuma rero prompt nazibashyiriye muri comment. Buri muntu uri bukenere prompt aramanuka muri comment ayirebemo prompt bitewe n'icyiciro arimo, yaba ari umwana, yaba ari umuntu mukuru, umukobwa cyangwa se umuhungu, buri wese araza kurebamo prompt ijyanye n'icyiciro abarizwamo, hanyuma abashe gukora amafoto ashaka. Hano numara gushyiramo ifoto, icyo uraba usigaje ni ugushyiramo prompt uraba wakopiye muri comment. Hanyuma ku bantu bagira ikibazo cyo gukopiya bikanga, unyandikiye kuri izo nimero ureba kuri screen, hanyuma nziguhe inbox. Hanyuma urahita ukanda generate, hanyuma ugenerating ifoto yawe, hanyuma bakugeneratingire agafoto nk'aka. Muri prompt muri comment nabashyiremo prompt nyinshi, kubera kwirinda yuko video yaba ndende, turagenda dukora imwe imwe kuri buri cyiciro. Hanyuma reka tujye no ku bana, naho urakora nka byandi twakoze, uze uploadingemo ifoto y'uwo mwana, hanyuma umukorere agafoto keza, naho umukorere nk'agafoto nk'aka ngaka, nabyo biraba bibaye. Hanyuma tuze no ku bakobwa cyangwa se ku badamu, naho uraza ushyiremo ifoto igaragara neza mu isura, hanyuma ushyiremo prompt uraba wakuye muri comment, hanyuma uyigeneratinge, bakugeneratingire ifoto nziza imeze neza. Ibyiza byo gukoresha ino Gemini ni ukwandika prompt, hanyuma wasoza kwandika prompt inyuma ugahita urenzaho akajambo ngo "Don't change my face". Ibi bifasha AI gusobanukirwa neza ko ushaka ko isura yawe itaza kuyihindura, uzu ugaragara nk'iya nyayo kandi ifoto imeze nk'aho ari wowe wayifashe muri studio. Hanyuma wowe uraba ushaka kudownloadinga iyo foto ukayitunga, urakanda ku ifoto cyane kubera turaba turi muri Chrome, n'abari gukoresha app nabo barakandaho cyane, uhita ukora kuri download image. Kuri twe turi gukoresha Chrome. Hanyuma kuri gukoresha app wo harahita abona ahantu handitse save, ahita ayisavinga muri telefoni ye. Hanyuma rero mu gihe wamaze kudownloadinga amafoto yose, ino AI iguha amafoto ariho logo yayo. Iriya logo ya Gemini tujya kwikuraho. Urahita uza mu mafoto yawe muri gallery, hanyuma urebe ya foto imaze kugukorera downloadinze, hanyuma uhite ukandaho, uhite ukanda kuri kariya kantu ka edit, hanyuma uhite ukanda kuri crop, hanyuma uzamureho gatoya hariya hasi kugira ngo logo ivaho, cyangwa utambitse bitewe n'uburyo ubishaka nyine kariya karogo kaveho, hanyuma uhite usevinga iyo kopi, hanyuma ya yindi ya mbere iriho logo cyangwa se watermark y'iriya Gemini uhita uyisiba, hanyuma usigarane amafoto meza ameze nk'ayo muri studio, nta n'uwarabukwa ko ari AI yayikoze. Rero nimba ino video igufashije, bisharinga n'inshuti zawe nazo zibashe kubimenya, hanyuma wibuke kujya muri comment utwandikiremo igitekerezo cya video ushaka ko twazakubwiraho cyangwa se twaza gukoreraho ubutaha, nze nyigukorereho nkohe video ikurikira. Hanyuma tuboneraho gushimira abakunzi bacu twabanye muri uno mwaka wa 2025, ndetse tubifuriza kugira Noheli nziza n'umwaka mushya muhire wa 2026, ndetse ko ari umwaka wo kongera ibikorwa byacu ndetse no kwaguka mu bikorwa bya Optic Media, yaba Optic VFX na Optic Documentary. Hanyuma njye mwari muri kumwe nyita Optic, duhure mu yindi video ikurikira. Hasta luego.